Samuel L. Jackson, umusore w'umunyamurava kandi ufite impano mu gukina filimi, izina rye ryarimo ryirema. Gusa hanyuma y'impano ndetse n'ubumenyi yari afite, umutima we yumvaga harimo umwanya urimo ubusa. Iminsi ye yarangwaga no kugira intumbero, gukoresha imbaraga ze zose ndetse no kwirirwa imbere y'imbaga y'abantu. Gusa hanyuma y'ibyo yari amajoro y'ubwigunge. Latanya Richardson, umukinnyi w'umuhanga ndetse akaba umukobwa ukomeye, nawe yarimo akora uko ashoboye ngo asatire inzozi ze. Yego yari amaze kugera aho agera, gusa nawe muri we hari uruhande atagaragazaga, ari rwo rw'ubwigunge, bitewe n'uko muri we hari ikintu yumvaga adafite. Ese abo bombi bahuye gute? Bahuriye he? Ni kuri Behind and on the Side channel. Reka nze mbibabwire byose uko byagenze, babwire urukundo rwabo uko rwagenze. Aba bombi uko biyumvaga bose, nta n'umwe wari uzi ko hari uko bigiye kugenda, maze ikibazo buri umwe yari afite kigakemuka. Iyi nkuru y'urukundo rwa Latanya Richardson ndetse na Samuel L. Jackson yatangiriye ahantu hafite amateka akomeye. Bahita Black Theater Workshop muri Morehouse College iri muri Atlanta. Aha ni ahantu hahuriraga ibyamamare ndetse n'abaharanira impinduka binyuze mu buhanzi. Aha ni ahantu ubuvanganzo, imbyino ndetse n'impaka byabaga ijwi ry'ubwigenge n'ubushobozi bw'abirabura. Samuel L. Jackson wari umusore wifitemo umuriro n'impano idasanzwe, yinjiye muri iyi nyubako afite intego yo kwihugura ndetse no gutyaza ubuhanga bwe. Gusa hari ikindi cyari kimutegereje nubwo atari abizi. Hakurya mu cyumba cy'amahugurwa, Latanya Richardson yarahagazemo arimo asoma amagambo y'ikinamico. Samuel L. Jackson arimo ashaka intebe ngo yicare, yahise abona Latanya Richardson. Kumuvanaho amaso biramunanira, ajya kuri stage amukurikije amaso. Atangiye kuvuga, ijwi rye noneho rimukurura kurushaho. Latanya Richardson akimara kuvuga amagambo yari ari kuvugira kuri stage, Samuel L. Jackson yahise agenda amusanga, amwegera yigengesereye, maze mu ijwi rituje aramubwira ati, ntabwo umuntu ashobora gusoma amagambo nk'ayo adafite impano idasanzwe. Ushobora kumbwira izina ryawe, mwamikazi w'ubuhanga? Latanya Richardson yahise amureba mu maso, amwenyuramo gato, maze aramubwira ati, niba ushaka kumenya izina ryanjye, banza usubize iki kibazo. Ese kwambara gutya wabikoreye iki kirori gusa, cyangwa no mu bisanzwe wambara gutya? Uko bakomeje kuganira niko Latanya yagiye abona ko Samuel L. Jackson atari umuntu usanzwe, kandi na Jackson nuko yarimo abibona. Baganiriye ku buzima bwabo ndetse n'intumbero zabo, ariko bumva utuntu tumeze nk'amashanyarazi tubatemberamo. Nyuma y'uyu munsi, Samuel L. Jackson ndetse na Latanya Richardson batangiye guhura kenshi, ariko umubano wabo ugenda ukomera. Batangiye kujya batemberana nijoro, ariko Latanya Richardson agenda abona Samuel L. Jackson uwo ari we wa nyawe hanyuma yo gukina filimi. Nyuma y'igihe bateretana, Samuel L. Jackson we yari yabyemeye mu mutima ko Latanya ari we yari ategereje. Maze umunsi umwe bicaye ku ntebe, Samuel L. Jackson arahindukira areba Latanya mu maso, amubwira aya magambo ati, ntabwo nkeneye gutegereza ejo kugira nkubwire ko ari wowe wanjye byiteka. Aya magambo Samuel L. Jackson yavuze mu ijwi rituje, habuze gato ngo atware guhumeka kwa Latanya, maze nawe nta kuzuyaza ahita aramwemerera. Aramubwira ati, ntabwo mvuze yego gusa, ahubwo namaze iminsi myinshi ntegereje iki gihe, ahubwo kuki watinze kubimbwira? Ntibyatinze kuko tariki 3 z'ukwa 9, 1980, Samuel L. Jackson na Latanya Richardson bahagaze imbere y'inshuti n'imiryango, maze basezerana kubana ubuziraherezo nk'umugore n'umugabo. Nyuma mu mwaka w'1980, urukundo rw'aba bombi nta kindi rwabaye cyo usibye ibigwi. Aba bombi ko ari babiri bubatse umuryango,
barera abana ndetse na kariyeri zabo zitera imbere, baragenda bibera ibyamamare. Babyaranye umwana umwe ari we Zoe Jackson wavutse mu mwaka w'1982, kandi uyu mukobwa yabaye director ndetse na producer w'amafilime. Ndabashimiye mwese mwabashije gukurikira Behind and on the Scene channel kuri uyu munsi. Ndabashishikariza gukora subscribe. Mu by'ukuri ni ikintu cyoroshye kuri mwe, gusa ni inkuru ikomeye kuri njyewe. Ciao ciao.